amatora rero azaba imana yambwiye yuko muri ayo matora nubundi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame nubundi kuri ayo matora ari buzakomeza kugira ute kuyobora iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse kandi imana inambwira ko Imana yanambwiye ko muri aka karere turimo ka East Africa yambwiye ko nanone ko hari umukuru w'igihugu muri aka karere ugiye gupfa ibyo Imana yarabimbwiye kandi byo ntago bitinze ibyo ni ibintu bigiye kubaho kandi vuba nibwo nabonye marayika w'Uwiteka amanuka mu ijuru Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kubana nabo mwivuga butumwa babaza bafite ijambo ry'Imana abandi baza bazanye ubutumwa Imana ibahaye abandi baza baduhereza ubuhamya butandukanye abo bose burya babikubiyemo ivuga butumwa rikomeye ni munyemerere rero dutangire tusuhuza uyu mukozi w'Imana tumuhereze ikaze no muri kuyobokamana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye yego turamahoro turashimira Imana kandi mugize neza kongera kutwakira kuyoboka Imana Imana ibaho umugisha amakuru amakuru turashima n'ukuri wow Imana yaraturinze cyane yes muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo tugiye kubana nande muri kino kiganiro amazina bisanzwe ni Enoch Sibomana Prophet ngora umurimo w'Imana nk'ibisanzwe nibyo nashyiriweho muri isi okay mwamwumvise turi kubona Prophet Enoch niwe tugiye kubana reka mbasuhuze aho muherereye hose bari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali no mu bihugu duturanye muri East Africa n'ibindi bya Afurika ya kure mwese turabasuhuje ku mugabane nk'uwa Amerika muri Canada muri Australia muri Asia ndetse no ku mugabane w'Iburayi reka mbasuhuze nsuhuza yo uriya mu mama no mu dogita ufite ijambo ry'Imana ryiza cyane afite chaîne yivuga butumwa yitwa Abundance Grace TV online ugiye kuri YouTube urayibona ugasubscribing ukajya ureba ijambo ry'Imana riba rinyura aho ngaho kuri iyo chaîne maze tugakomeza kwagura ubwami bw'Imana reka rero uyu mukozi w'Imana ntamutindi kuko yamaze kumenyesha yuko ari ubutumwa adufitiye cyangwa ashaka kubwira isi Imana imuhaye nta kindi rondi bukore uretse kumuhereza umwanya maze akatugezaho ubutumwa bwiza nkuko Imana yabumuhaye cyokoze ndamusengera Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje turagushimiye kuri Imana nziza uri Imana ikiranuka muri byose uri Imana y'inyembaraga umugaragu wawe ari imbere y'ubwoko bwawe agiye kuvuga ubutumwa bwawe nk'uko wabumuhaye ndakwinginze kugira ngo umukoreshe iby'ubutwari rwose ureke mwana w'Imana ntagire ijambo na rimwe yatinyuka kongera ku byo wamuhaye cyangwa kugabanya ahubwo abivuga ashize amanga nk'uko wabimuhaye kandi bizagende bigere kuri banyirabyo bahinduke maze bahindukire ngahimbaraga zawe n'ubutwari bwawe nibibane nawe mu izina rya data twese iry'umwana n'iryo Mwuka wera. Amen. Amen. Yeah, amen. Imana rero nishimwe cyane kubera ko Imana ni nziza kandi icyo dukundira Imana nuko Imana icya mbere yaduhaye umwuka wayo wera kandi umwuka wayo iteka atumenyesha makuru kandi akatumenyesha ibiriho ku bantu akatumenyesha ibiriho ibyenda kuba kwisi ibintu byinshi mbere na mbere rero muri message nzanye uyu munsi nagize ibihe bihagije byo gukomeza gusenga no gusenga Imana no gutindana n'Imana Imana igenda inganiriza ibintu byinshi ryo bitandukanye aribyo uyu munsi Imana ishimye ko mbagezaho message ya mbere Imana yampaye yo kubwira abantu Imana yambwiye ko nkwiriye kubwira abantu ko bakwiriye kwihana. Kubera ko iki ni igihe Imana ikeneye ko abantu duhinduka. Tugatandukana n'ikintu cyose cyatuma izina ry'Imana ritukwa. Kwihana. No guhindukira kuko Imana yamaze kungaragariza ko hari abantu benshi bamaze gusubira inyuma
ndetse no gutandukana n'amahame yayo. Icya kabiri Imana yaranganirije imenyesha yuko iki ari igihe umwuka wa Satani uri kugenda wataka isi, umwuka ushingiye ku kintu bita ubusambanyi. Ubusambanyi buri kugenda bufata indi ntera, ndetse hahandi biri mu bana bato, biri mu bakuze, biri mu bato n'abakuru. Imana arambwiye ngo ni byiza ko abantu bihana bakava mu bibi, kugira ngo Imana ishobore gukomeza gukorana n'abantu bayo. Ikindi kandi Imana yarambwiye ngo kubirebana n'abantu bubatse ingo, Imana yambwiye ko ingo nyinshi muri ibi bihe zamaze gusenyuka. Hari ingo nyinshi zamaze gusenyuka kandi zisenyuka abantu babana. Abantu babana mu nzu ariko ingo zamaze gusenyuka. Imana irangisha irambwira ngo hari umwuka wavuye ikuzimu, wavuye ikuzimu kwa Satani uri gusenya ingo. Abantu bakabana ariko badahuje. Abantu bakajyana gusenga ariko nta rukundo bagifitanye. Abantu ugasanga ibintu byarahindutse muri iki gihe. Imana arambwiye ngo rero nimbwira abantu ko iki gihe bikwiriye ko abantu bongera kureba aho basubiye inyuma, aho baguye, bakongera bakagira ute bakabyuka. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Ikindi kandi Imana yambwiye gikomeye, iyo tuganira n'Imana cyangwa se iyo dusenga, buri kintu cya mbere umwuka akora cyangwa se Imana ikora ni uburyo bwo kuduha iki amakuru tuzanira abantu, kugira ngo abantu mushobore kuva mu ki mu rujisho. Imana yambwiye ko abantu benshi muri ibi bihe bafite ikintu cy'umubabaro mbo, ariko nanone ushingiye mu buryo bw'imitekerereze, ngo ku mpamvu z'uko abantu bibagiwe uburyo bwo gutindana n'Imana n'uburyo bwo kugira ute bwo gusenga, ngo kandi Imana inamenyesha ko ngo kubw'uwo mubabaro abantu benshi ngo bagiye gukomeza kugira ute guterwa n'umwuka wo kuba bakwiyahura. Ariko nanone ibyo ubwo nabibonaga nibwo nabonye marayika w'Uwiteka amanuka mu ijuru, ariko nabonaga mu kuboko kwe harimo inkota, nongera kubona mu kuboko kundi kw'iburyo harimo urwandiko, ariko rwanditsweho amagambo akomeye. Ubwo nayasomaga nasomye amagambo akomeye yari yanditswe kuri urwo rwandiko rwa marayika. Ijambo rya mbere ryavugaga ngo marayika yoherejwe kugira ngo aze kumara abantu bari mu isi umubabaro, ariko abantu bamaze kugira ute guhindukira no kumenya uburyo bakwiriye kugira ute kwiyunga n'Imana. Imana idufashe. Ikindi kandi gikomeye ndimo nganira n'Imana, Imana yanganirije no ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Imana inanganiriza no kubirebana n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Imana imbwira ko ari ubwayo yamushyizeho kandi imushyiraho kugira ngo agirire isi akamaro n'abanyarwanda bose muri rusange. Ndese ubwo ibyo byo mbibona, Imana yanambwiye ko no muri gahunda irebana n'ibihe bigiye kuza birebana n'amatora azaba muri iki gihugu cy'u Rwanda, Imana yambwiye yuko igishyigikiye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Kubera ko ubundi nuko abantu benshi rimwe na rimwe batabizi, ariko nkiri ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ubundi umuntu nkawe kugira ngo ashobore kuboneka mu isi bitwara imyaka iri hejuru ya 50. Kubera ko ntabwo ari umuntu waje mu buryo busanzwe, ahubwo yaje nk'uko Mose yari ari mu Bisirayeli. Iyo niyo mpamvu rero ikomeye Imana igikomeje kumushyigikira ndetse no gukomeza kumuba hafi, kugira ngo akomeze yubake kandi akomeze akore misiyo Imana yamwoherereje gufasha isi muri rusange n'iki gihugu cyacu. Ku matora rero azaba, Imana yambwiye yuko muri ayo matora n'ubundi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda
Paul Kagame nubundi kuri ayo matora ari buzakomeza kugira ute kuyobora iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndetse kandi Imana inambwira ko ayo matora azagenda neza kandi azagenda neza mu buryo budasanzwe. Imana idufashe cyane. Ikindi kandi wenda mvuye kuri ibyo nanone Imana yanganirishe kuri kubirebana n'aka karere kacu bisanzwe. Imana yanambwiye ko muri aka karere turimo ka East Africa, yambwiye ko nanone ko hari umukuru w'igihugu muri aka karere ugiye gupfa. Ibyo Imana yarabimbwiye kandi byo ntago bitinze, ibyo ni ibintu bigiye kubaho kandi vuba. Imana idufashe cyane. Ikindi nanone kandi Imana yanganirije kubirebana n'igihugu cya Kenya, imbwira ko mu gihugu cya Kenya ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri nanone hazabaho imvuru nyinshi, ndetse muri icyo gihugu hakazabamo nanone kumeneka amaraso y'abantu nanone benshi. Imana irangije irambwira ngo abantu nibongere basenge, ngo kandi basengere igihugu cya Kenya. Imana idufashe cyane. Imana idufashe. Ikindi nanone kandi Imana yambwiye ko abantu benshi ngo muri ibi bihe ngo bafite ibitekerezo bisa naho byagiye bitandukana no kwera kw'Imana. Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu ngo bongere bagaruke ku Mana, bakore ubushake bw'Imana kandi barwane intambara nziza, abantu bongere bezwe, abantu bongere bakunda iki Imana, kuko ibi bihe Imana yambwiye ko ibabajwe n'abantu bari mu nzira zayo, bari mu bushake bwayo, ariko bakaba baramaze gutandukana n'ubushake bw'Imana no kwera kw'Imana, ngo abantu biremeye izindi nzira, biremeye izindi Imana, biremeye ibigirwamana. Imana yambwiye ko icyo kintu cyayibabaje. Imana irangije irambwira ngo rero nindanguruye mbwira abantu bongere bahindukire, bongere bihane, ngo kandi abantu batandukane no gusinda amaganya y'isi, ngo kubera ko Satani n'ingabo se ngo bo bari gukora cyane, ngo kandi bari guhiga ubugingo bwabera, ngo kugira ngo intwari zirusheho kugenda zinanirwa. Ariko noneho hari andi mahirwe Imana isubiye kongera kugira ute gutanga, kubera ko burya akenshi iyo Satani yarimo arategura imigambi ikomeye yo kurwanya abera ni ngombwa ko baba bagomba guhaguruka bakagira igihe kinini cyo gusenga no gutindana n'iki n'Imana. Ikindi rero Imana yambwiye ko abantu bari hirya no hino mu bihugu binyuranye, Imana yambwiye ko abantu benshi kubera umubabaro unyuranye no kudasoma ijambo ry'Imana mu buryo bukwiriye, Imana yarambwiye ngo abantu nibongere bagaruke, bongere basome ijambo ry'Imana, mutindane n'ijambo ry'Imana, kugira ngo Imana isubire gukorana na buri muntu uwo ari we wese, kuko icyo ari igihe dusabwa kuba maso kandi tugakora ubushake bw'Imana, tukagendana n'Imana ndetse duciye bugufi, kubera ko Bibiliya irambwira ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo uwo mukiranutsi asenganye umwete. Ikindi kandi nanone Imana yambwiye ko ngo kubera ibihe bisa naho bigoye, abantu turi kugenda dusa naho twinjiramo n'isi irimo igenda yinjiramo, Imana yarambwiye ngo ni byiza ko turushaho kumenya uburyo twitwara, uburyo duhagarara, ngo kubera ko muri ibi bihe ubwenge bwa benshi burimo buragwira, ariko ngo nanone burimo buragwira butarimo umwuka w'Imana, burimo buragwira butarimo ubushake bw'Imana. Ni byiza ko tugira ubwenge bw'Imana kugira ngo Imana irusheho gukora, irusheho gutabarana natwe, irusheho guhagarana natwe, kubera ko icyo ari igihe Imana idukeneye, kandi icyo ari igihe Imana ikeneye ko abantu tugendana nayo turi maso muri ibi bihe, kuko ari byo Imana ishaka. Imana idufashe cyane. Ikindi kandi nanone Imana yambwiye ko mu bihe bigiye kuza ngo hagiye kuzabaho guhembuka nanone kwitorero. Guhembuka kwitorero ni ukuvuga ngo n'ibihe bizabaho hakongera kubaho ububyutse, noneho Imana ikongera ikagirira neza abantu bayo.
ikindi kandi nanone Imana yambwiye ko ngo ku bantu muri ibi bihe basa naho ngo bugarijwe ngo nibintu byinshi ngo hari abantu bugarijwe nibintu by'imyenda ngo hari abantu bugarijwe ngo n'intambara zishingiye mu miryango ngo hari abantu babuze amahoro yo mu mitima Imana yarambwiye ngo abo bantu ngo nibongere bagaruke ku Mana kuko amahoro Imana itanga ubundi ntabwo ijya yongeraho umubabaro Imana rero idufashe cyane kandi Imana itugirire neza Imana ikomeze kutwitaho Imana ikomeze kuduha guhagarara neza mu ishyambo ryayo no gukora ubushake bwayo muri iyi si kugira ngo abantu twongere guhindukira twongere kugaragara imbere y'Imana twejejwe kandi dutunganye kubera ko ntacyo bimaze kuba abantu bakomeza kubaho ariko badashimwa n'Imana ntacyo byabimaze kuba abantu bakomeza kwitirwa izina ry'Imana ariko Imana itabemera Imana itababona Imana itabishimira Imana rikeneye ko abantu mwongera gukanguka mwongera kubyuka mwongera kugwisa imbaraga mwongera kwezwa mwongera guhagarara mu bushake bw'Imana kugira ngo iki gihe gisa naho kigoye kandi ku bantu benshi bitere Imana kurushaho kugenda itugirira iki ibambe no kuturengera no kudutabara rero Imana ikomeze kudumugisha Imana ikomeze kutwitaho kandi Imana ikomeze gukorana na buri muntu wese kuko Imana ikeneye ko tuba maso muri ibi bihe tugasenga kandi tugakora iby'Imana ishaka kandi ishima Imana iduhana umugisha reka rero numva twasenga nyuma y'i message ntabwo ninabwiwe kuvuga ibintu byinshi i message niyo nahawe n'Uwiteka rero Imana ibaho umugisha ndagira ngo dufatikanye nanone mu isengesho kugira ngo dusengane Imana noneho tubwire Imana kugira ngo ikomeze kutugirira neza Imana idufashe kadusenga Imana Data mu izina rya Yesu Data wera duciye bugufi imbere yawe kubera ko mwami ijambo ryose watumenyesheje gutangariza isi gutangariza abantu muri rusange nyagasani ijambo ryawe nyagasani turi gejeje ku bantu nyagasani none Uwiteka Imana hembura imitima mu izina rya Yesu yabaryumvise girira neza buri muntu wese rwanirira buri muntu wese mwami buri wese ongera uhembura ubugingo bwa buri muntu ongera ugirire neza buri wese ongera ukora ibidasanzwe kuri buri wese mu izina rya Yesu kugira ngo buri wese akomeze gukora ubushake bwawe kugira ngo mwami abasubiye inyuma bongere babyuke abacitse intege abacogoye mu izina rya Yesu bongere bahaguruke bongere biswe bongere batunganywe mu izina rya Yesu kugira ngo Data ubushake bwawe bukomeze kugwisa imbaraga ibyo ushima ibyo ushaka muri biburi kweza umugeni yewe Uwiteka ongera wigarurira imitima yabakumenye abakwizeye bagendane nawe bakora ibyo ushima bakora ibyo ushaka mu izina rya Yesu urakoze mwami urakoze Yesu kumvise gusenga mu izina ryawe ryera amen amunyemerere dushimire uyu mukozi w'Imana kuba asohoje ubutumwa bw'Imana nkuko yabimuhaye ku butumwa bw'Imana ntacyo umuntu yongeraho nta nicyo aba yemerewe kugabanya nta bindi byinshi ndibuze kuvuga hari abantu ku mpamvu zitandukanye bashobora gushaka kukuvugisha ushobora gutanga nimero ya telefone ukoresha maze tukaza tugana ku musozo w'irivuga butumwa ego abakenera kumvugisha n'ubundi nta kibazo bampamagara kuri telefone 0782 47 96 11 Imana ibahe umugisha amen